Ibihe byiza kuri wahisemo gukurikira televiziyo Rwanda turagusuhuje kandi tunaguhaye ikaze mu kiganiro Menya Wirinde ni kiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Mu kiganiro Menya Wirinde tuganira ku ndwara zitandukanye kugira ngo tumenye uko tubungabunga ubuzima bwacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku bwonko ariko by'umwihariko tugiye kuganira ku bibyimba byo mu mutwe. Ibibyimba byo mu mutwe ese bishobora kuvurwa bigakira? Ni byinshi umuntu ashobora kwibaza. Munyemerere twerekeze I Kanombe kuri Rwanda Military Hospital hano I Kanombe tuganire n'umuganga. Nkuko namaze kubabwira tugiye kuganira ku bibyimba byo mu mutwe. Ntabwo ari ibyimba byo ku mutwe cyangwa se byo ku ruhu, aho ariho hose tugiye kuganira kuri bya bibyimba byo mu mutwe. Benshi baba barimo kwibaza ese buri gihe iyo ugize ibyimba byo mu mutwe byaba bivuze kanseri? Byaba biterwa n'iki? Ese umuntu ashobora kuba yabyirinda? Ese umuntu ashobora kuvurwa ikibyimba cyo mu mutwe bigakira burundu? Ese ingaruka zishobora kubitera? Ibi byose nibyo wibaza, nibyo nanjye nibaza, ariko nta gisubizo mbifitiye. Ni mpamvu ndi kumwe na Dr. Claire Karekezi, akaba ari umuganga hano ku bitaro bya gisirikare I Kanombe. Tumuhaye ikaze. Urakoze cyane bibi yo kunyakira mu kiganiro cyawe. Yego. Mu gutangira twagira ngo wenda mutubwire ibi byimba byo mu mutwe bishobora guterwa n'iki? Akenshi ibibyimba byo mu mutwe nta mpamvu navuga muri rusange igaragara ishobora kubitera. Ni ibibyimba bishobora gufata yaba umwana uvutse, yaba umwana mutoya, yaba umwana uri gukura cyangwa urubyiruko, umuntu ukuze se mu myaka nk'iyacu cyangwa se n'abandi bantu bakuze. Gusa hari icyo bita facteur de risque se cyangwa se ibintu bishobora gutuma kongera ibyago by'uko wabirwara. Muri ibyo harimo bike wenda navuga, hari bike cyane bigenda mu muryango, ubwo ni byo bya bindi twita genes. Usanga wenda nk'abafite nk'ibyo bibimba byo mu mutwe bashobora nko kuba bafite n'ubundi burwayi bushamikiyeho buri ahandi mu zindi ngingo z'umubiri, ariko abo ni na gace gatoya cyane k'abo bantu bishobora kuba bigenda mu muryango. Ndagira ngo aho ngaho mbanze mbisobanure neza. Akenshi ibibyimba ni ikibazo n'abarwayi bakunda kumbaza, ese umwana wanjye azakirwara, ese bimeze gute? Akenshi ntabwo bigenda mu muryango. Uretse ibyo bike cyane bishobora kuba byatewe n'ayo ma genes yagiye ahinduka. Hari ibindi bibyimba bifata nk'abagore muri rusange bitewe n'imisemburo dukora nk'abagore bakiri mu kigero cyo kubyara. Hari imisemburo baba bakora myinshi ishobora gutuma nk'icyo kibyimba kiramutse kije cyakura vuba vuba kurusha wenda tuvuge nk'umugore warangije kubyara. Hakaba wenda n'ibibyimba bifata abantu bitewe n'imyaka. Uko imyaka ikura hari ibibyimba bimwe bishobora kuza bitewe n'uko wakuze cyane, ariko ntabwo nanone bivuze ko kugira imyaka myinshi bivuze ko byanga byakunda uzagira icyo kibyimba. Kivuga ku bishobora gutera nyine ibyo byimba ku mugani, nk'uko hari n'ibishobora gupfa kuba byapfa kwizana. Muri ibyo umuntu ashobora gutekereza ko nta kintu runaka cyabizanye mu muryango nta bisanzwemo, hari imyumvire y'uko ngo stress cyangwa se kubabara by'igihe kirekire ngo bishobora kuba byatuma umuntu agira ibi byimba byo mu mutwe. Ibi mubivugaho iki nk'abaganga? Byaba ari imyumvire kuko nta gihamya gihari kigaragara cy'uko hari abantu bavuga ngo stress hajemo. Hari n'ibi bya telefone, uretse ko telefone ishobora gusanga nk'aba bantu bakoresheje sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda radiation, abantu bigize nko gukorerwa nk'ubuvuzi bwa kanseri ni nk'ahandi hantu bakayishiririza. Yamariyo X batanga rimwe na rimwe ashobora kupredispoza, ni muri za facteur de risque twavuze, kuba warwara ikibyimba cyo mu mutwe. Hari conception ariko ntago ni nk'imyumvire, ntago bira nta bushakashatsi bwari bwabyemeza by'uko wenda ngo muri telefone hashobora kuba hari yo ayo maradiyo ashobora kuba ya predispose umuntu kurwara nk'icyo kibyimba, ariko nta gihamya gihari. Ni ibintu navuga ko nta makuru yabyemeza ijana ku ijana. So stress rwose ntabwo ntekereza ko ishobora kuba ntabwo ari impamvu, ahubwo ishobora kuza nk'ibimenyetso nk'uko nza kubigusobanurira. Kuko hari bitewe n'aho cyagiye mu bwonko, buri gice cy'ubwonko gifite icyo gikora.
hari igice wenda gishinzwe nko ku imyitwarire none ukabona umuntu yarahindutse atari ya stress yakimuteye ahubwo kora ko cyari gihari kikamutera guhinduka warukomoje ku bijyanye n'ibimenyetso kubera ko mu kiganiro menya wirinde mu buryo bumwe bwo kwirinda nuko umuntu ashobora kuba yamenya ibimenyetso by'indwara runaka wenda nabyo turaza kubigarukaho kuko akenshi dukunda kumva abaganga mudutangariza ko umuntu aramutse yivuje hakiri kare abafite amahirwe menshi yo kuba yakira aha umuntu ufite ibibyimba byo mu mutwe ibimenyetso ashobora kuba yakwibonaho ariko bitararengerana hanyuma uraza no kutubwira wenda n'ibimenyetso ashobora kwibonaho noneho byaramaze no gutinda aho cyameze niho hari butange ibyo bimenyetso muri rusange umutwe wenda w'umuntu umaze gukura nyuma y'imyaka ibiri kuko mbere y'imyaka ibiri amagufa y'umwana aba atarafatana ibimenyetso bishobora gutandukana no kuvuga ngo abana bakiri batoya kubera ko amagufa yabo ataratandukana ikintu cya mbere gite kigaragarira umubyeyi ni uko umutwe wiyongera ikingenzi gikunze guhita kigaragara abantu barwara umutwe ariko ntabwo ari wa mutwe tuvuge wenda umuntu ahita avuga ati yamaranye umutwe imyaka 20 cyangwa iki akenshi ni umutwe usa nk'aho ufashe umutwe wose usa nk'uzengurutse umutwe udapfa kuvurwa n'imiti isanzwe tanywa paracetamol ngo wumve uroroshye akenshi uwo mutwe iyo pression yiyongereye akunda kujyana no kuruka no gutangira kutabona abantu benshi kubwira ko ndabona ibikezi kezi ibyo nibyo bimenyetso bitatu bya mbere byerekana ko pression yiyongereye mu bwonko ni ibimenyetso wenda nibaza ko n'umuturage n'undi muntu wese yakamenye akamenya ko hari ikintu cyagiye mu mwanya utari uwacyo none bitewe rero nk'uko nahoze nkubwira ubwonko bufite imirimo itandukanye tuvuge wenda nk'igice cy'imbere hari igice gishinzwe imyitwarire gutekereza kwibuka ibintu nk'ibyo hakaba igice wenda gishinzwe gutuma tugenda hari igice gishinzwe gutuma tuvuga hari igice gitsinzwe gutuma tureba bitewe naho cya kibyimba kiri gishobora kubangamira kimwe muri ibyo bice ibimenyetso rero bizaturuka kuho kiri tuvuge niba kiri aho umuntu atuma atekereza hari abantu benshi tubona cyane kubona ikibyimba cyararengereye ariko kubera ko umuntu yatangiye afite bya bimenyetso byo guhindagurika abantu bakagira ngo yarahindutse nta wamenya yagize depression n'ibyo bya bindi wambazaga tubona yarahindutse bikamara ndetse n'imyaka myinshi umuntu afite ibyo bimenyetso kandi abantu koko babibona ariko nta muntu watekereje ko gishobora kuba ari ikibyimba icyo nicyo kimenyetso mbona gikunze gutuma ibibyimba bitugeraho byarabaye binini cyane abantu bagomba kwitondera ikindi kimenyetso ubundi umutsi w'amaso ni umwe mu mitsi yoroshye cyane ku buryo iyo cya kintu kidasanzwe kirimo cyinjiye muri bwa buso bufunze umutsi w'amaso uroroshye cyane utangira guhita upfa vuba vuba nuko ngo abantu batangira guhita babona iyo yavurime ubwonko bugira ubwo bushobozi bwo kwihanganira ikintu kikabusunika nk'igihe kirekire imyaka myinshi ariko bukagera aho bukananirwa iyo yavurime rero yabaye nyinshi cyane hari igihe abantu batangira guhuma abantu benshi rero batugeraho benda guhuma ariko wasubiza inyuma ugasanga hari ibimenyetso byari bihari mu myaka 3-5 ya mbere wenda abantu batigeze bamenya bagiye bafite nabonaga yarahindutse ariko ntabwo nari nzi ko ari ikibyimba none akaba yakugeraho yenda guhuma no guhuma rero bikaba bitewe se yarahumye burundu hari igihe nubwo wakivura utabisubiza inyuma ese ni umutsi w'amatsutsi kamwe icyo gihe biba bivuga ngo kibage vuba vuba kugira ngo yongere abone n'ibindi bimenyetso nk'uko nakubwiye by'imisemburo se ishobora ibikora imisemburo imisemburo ikaba yakiyongera abadamu bakagira amashereka batari konsa abagabo wenda bakumva imbaraga cyangwa iki byagabanutse tuvuge wenda nk'iyo testosterone yagabanutse mbese bitewe naho icyo kibyimba kiri kigenda gitera ibimenyetso bituruka aho hantu igeze gukomoza ku bana umuntu ahita agira amatsiko yo kwibaza ngo n'abana nabo bashobora kurwara ibi bibyimba byo mu mutwe hanyuma ubwo naboneraho natubwire se ubundi ni bande bugarijwe cyane cyangwa se twavuga baba bafite ibyago byinshi byo kuba barwara ibibyimba byo mu mutwe muri rusange wenda tureke kuvuga ibibyimba kanseri muri rusange zifata abana hari uko bashobora cyangwa se uko byizwe berekana ati iyi niyo kanseri iza ku mwanya wa mbere muri zose hamwe hari izifata amaguru hari izifata mu nda hari izifata he hari izifata mu mutwe hari izifata mu maraso
akenshi zifata mu maraso ntago ari cya kintu kiri solide wafata ngo ni kibyimba wabaga usanga nyine biri mu maraso bikavurwa bifite nabwo uburyo bivurwa nuvuga ngo muri kanseri zose zifata abana iyo bita lesemi cyangwa se leukemia ifata mu maraso niyo nimero ya mbere ariko wazifata zose ugasanga ibibyimba byo mu mutwe bije ku mwanya wa kabiri nyuma ya lesemi urumva rero ni ibintu biriho wenda nuko tukiri bakeya kandi n'uburyo bwo kubibona bwari bukiri buke mu gihugu ariko nibaza ko uko za scanner na zemara zigenda ziboneka niko na nizo diagnostic zigenda zikorwa abarwayi bakagenda batugera ari benshi donc abo bana bafite ibibyimba byo mu mutwe ubundi ni benshi wenda hari abatatugeraho cyangwa se bakaba baritebye imana wenda batarabasha kubona ubuvuzi none niyo ugiye kureba muri rusange dukwiyeho lesemie none ndifata mu maraso ufate ikibyimba nyakibyimba muri kanseri zose ibibyimba by'abana niyo nimero ya mbere nibyo nibyo bibyimba bya mbere biri solide muri kanseri zose zo mu mubiri ibyo ni ibintu abantu benshi batazi ariko nibaza ko twakagombye gutekereza nabyo bikagira uburyo bigabanywamo hari aho biteye naho byaturutse harimo ibifite ubukana ko kugurumva turi kuvuga ikibyimba muri rusange ari bifite ubukana ari byo wenda kenshi twita kanseri hakaba nibindi biza bikamera aho bitagomba kuba byakameze ariko ugasanga nta bukana bifite ibyo kenshi tuvuga ngo ni ibintu biri benign ntango ari kanseri kanseri ubwo baravuga ngo ni kansa ariko hakabindi bibyimba bimera mu mutwe ariko bitari kansa ariko nabyo bibangamira ubwonko cyangwa se bigatera ibimenyetso bitewe rero naho cyameze hari bifata abantu usanga bitandukanye n'ibifata abantu bakuru shobora guhita bitandukanya bitewe naho cyameze muri rusange ibifata abana bikunda kubazahaza cyane kuko bikunze kumera ahantu ahagana hano inyuma usanga harimo agace gato cyane ku buryo kujya muri koma kugera amazi menshi mu mutwe ndetse n'ubukana bwabyo muri rusange byose hamwe usanga aribyo bifite ubukana buri hejuru akunze kuba barimo kanseri ariko hakaba n'ibindi bivurwa bidafite ubukana bishobora gufata ibindi bice tukira aho ngaho birashoboka ko umuntu wenda niba yaragize umugisha yuko noneho bamubwiye ikibazo afite wenda yarasanzwe afite bire bimenyetso byose nk'uko mwabitubwiye hanyuma agize umugisha bamenye indwara bamubwiye ngo afite ikibyimba ku bwonko cyangwa se mu mutwe ni ryari kiriya kibyimba kiba kanseri ese ni mu gihe yatinze cyane kubimenya hari bimera bikamera directement ari kanseri nacyo wabikoraho bitavuze ngo byigize kuba bitari kanseri biza guhinduka kanseri hari ni bimera biri wena biri bifite amahirwe mabi yuko bishobora guhindukamo kanseri biramutse bitinze ibyo bibo ariko cyane cyane mu bantu bakuru ku buryo wena umuntu ashobora kugera bya bimenyetso by'imihindukire akaba yabimarana imyaka myinshi wenda akazatugeraho byaramaze guhinduka kanseri ariko mu bana muri rusange akenshi bimera biri kanseri bimera nyine biba ari kanseri directum ibitari kanseri nubwo bimera nabyo biba bitari kanseri so mu bana byo biratandukanye noneho mu bantu bakuru wenda ibyo bibyimba nabicamo ibice bibiri hari ibituruka ku bwonko directum hakaba n'ibindi biba byavuye ahandi hantu kubera ko byatangiye byane nabwo ngo kanseri yatangiye kujya ahandi hantu ubwonko nabwo buri mu bwakira uburwayi bwa kanseri bushobora guturuka ahandi hantu navuga ingingo eshanu za mbere zikunze gutera kanseri mu bwonko harimo ibihaha kanseri y'ibere ku badamu kanseri y'impyiko kanseri yo mu mara hakazamo na kanseri y'uruhu cyangwa se melanoma ibyo ngibyo akenshi iyo bitangiye kurenga inkombe bigashaka kugenda mu maraso bikajya ahandi hantu ahantu hambere bikunze kujya ni mu bwonko ubwo ibyo babyita wenda uburwayi bwaturutse ahandi bwa kanseri bwaturutse ahandi icyo gihe ufite inshingano yo gushaka ese yaturutse niyo bimeze hari igihe akenshi bimera ari byinshi bigira imyitwarire itandukanye n'ikibyimba cyaturutse ku bwonko muri rusange none uko ikibyimba cyaturutse mu bwonko kitavuye ahandi hantu nabyo bikagira ibice hari bimera muri selile z'ubwonko biba byarabangamiye ubwonko ugasanga yameze mu gice cy'ubwonko nibyo bishobora kubonekamo bya bindi bishobora gutangira hari ahantu selile zagiye zihinduka noneho kubera ko bya bimenyetso bigenda ari bikeya bitagaragara bikagenda bihinduka ku buryo gishobora kuzahindukamo kanseri wenda umuntu atarabimenye noneho hakaba n'ibindi bimera iruhande rw'ubwonko ariko bitameze mu bwonko mo hagati ariko kuko biri muri ka gasanduku navuga ngo gafunze
kandi karimo pression ibaze bikabangamira ubwonko rimwe na rimwe akenshi muri rusange ibyo ngibyo bitari bitameze mu bwonko ntago ari kanseri kenshi ubwena navuga hafi 99% ntabukana biba bifite umuntu ageze ibyago arwaye ikibyimba tuvuge se wenda gishobora kuba ari yo kanseri cyangwa se ni ikibyimba nkuko mwabitubwiye gishobora kuba nyina ari ikibyimba gusa cyaje mu mutwe ashobora kuba yavurwa agakira agakira neza ku buryo ribuze kuvuga ngo ubura amahoro ugenda ukomeza ubuzima urugero rwiza naguha ni ibyo bibyimba bifata abadamu cyane cyane nkuko nabigiranya nk'ibindi bibyimba bifata nyababyeyi ibyo twita miyome mu buryo mu bwonko hari ibindi nabyo twita meningioma byibasira abagore ndetse n'ubushakashatsi bwerekana ko byibasira cyane cyane abagore b'abanyafrika bishobora guterwa n'imisemburo rimwe na rimwe bigaterwa no kuboneza na ya miti yo kuboneza urubyaro nyina ngo iki kintu twatangiye kugitekerezaho no kugikangurira kuko muri za ya miti batanga hari yizwi byerekanwe muri ubushakashatsi ko hari ituma kiyongera cyo mu mutwe kikaba cyakura cyane hari bitugeraho ubona kikabona gifite santimetero 10 aba nini cyane mu mutwe cyarameze ariko wasubira inyuma agasanga wenda ni umudamu wabyaye imbyaro nyinshi wakoresheje wenda izo moyo za contraception no kugurumva baba yagiye kuri za facteur de risque se cyangwa se kuri bya bintu bimuha amahirwe mabi yuko cya kibyimba cyaza kandi kikanakura cyane uretse icyatubangamira ni ubwo uko kuntu gikura kikaba kinini cyane ukajya kikakugeraho cyarabaye kinini cyane wenda ugasanga biragoye nko kumubaga kora ko bari kinini cyane cyaratangiye kubangamira ubwonko ariko nk'iyo tugize amahirwe wenda ukakibona kikiri gito yabihagije ukakibaga mbe nabo ngabo yigikuyemo ubumukijije burundu umukije burundu ushobora kumukiza burundu ukakurikirana wenda iby'imisemburo ugakurikirana iby'imbyaro ukaba wamugira inama ariko turabafite benshi tubaga bafite ibyo bibyimba navuga bidafite ubukana wenda kiri nk'ahantu heza ushobora guhita ugera vuba vuba bigakira n'ibitazigera bijya ikigorana muri abo nuko kimbe n'ibyo bibyimba bitagira ubukana bikunze kugira iyo ntuze iyo myitwarire idasanzwe yo kujya nk'ahantu habi ugasanga cyagiye hagati y'imitsi igaburira ubwonko ugasanga nk'uko kibaga biragoranye noneho tugiye kuri babandi basa nk'abarwaye kanseri bo biragoye ni ukuvuga ngo uyu muntu aje muri rusange afite ikibyimba cyo mu mutwe inshingano za mbere z'umuganga nkanjye ni ukumenya ngo nsaba sikaneri akenshi birangira tugeze kuri MRI kuko niyo itanga amakuru ahamye y'uko kimeze ukareba uko kingana bitewe n'uko kingana kuko tuvuge nka santimetero 2 ntabwo hari igihe tutazibaga kuko hari igihe usanga ari akantu gatoya amafoto yari yongereye ni ukuvuga ngo muri population muri rusange abantu bose bafotoye ntiwabura akantu buri muntu wese agendana ariko ntabwo bivuze ko ka kantu buri muntu wese agendana gateye ibimenyetso hari udutoya umuntu abona ashobora gukurikirana atarinze kubaga umuntu ariko akenshi iyo ikibyima cyatangiye kugira nka santimetero 6 kiba cyatangiye kubangamira ubwonko icyo gihe ukabura kibonye donc ubwo misiyo ya mbere uba ufite ni ukumenya ni ubuhe bwoko hari amakuru menshi uba ufite iyo umaze kubona imarayi navuga ko uba ufite hafi amakuru 90% kuko ibibyimba birisa bitewe n'aho biri niba ari cy'umwana niba ari cy'umuntu mukuru birisa kandi tuzi kategori yabyo ku buryo ugenda uvuga uti 99 cyangwa na 5% navuga kizabike ariko wenda sinzi ubukana gifite sibyo ubwo iyo umaze kukibaga ucyohereza ibyo twita patoloji baragisoma bakatubwira ubwoko bwacyo ibyo nibyo bituma umenya ibikurikiyeho ibikurikiyeho rero hari igihe iyo aricyo kiri binaye kidafite ubukana ubwo umuntu bumukijije ukaba wamukurikirana iyo ari kanseri ntago biba bigarukiyeho ubwo hari ibindi biza gukurikiraho tuvugana n'abanyizi bacu bakora mu ishami rya kanseri hari igihe biba ngombwa ko bagitwika se cyangwa bakabaha imiti yo kunywa bitewe n'ubukana gifite bunda kanseri ishobora kuva akenshi 1 na 2 ntabwo ari kanseri ariko kuva kuri 3 kugera kuri 4 akenshi ibyo byaba byabaye kanseri ariko bitewe n'ubukana gifite na karakteri zacyo umuntu ashobora kubaho imyaka ingahe se hari n'ibyo tumunuka bibona
ukuntu gisiko malaria ni ya kanseri cyane cyane bifata abantu bakuru aho ibyo mbe nibyo muri rusange n'ubuvuzi buteye imbere nko muri Amerika na hehe hari abana batabaho imyaka irenze ibiri kubera ko nta muti wari wa cyangwa se urukingo hari ubushakashatsi bwinshi buri gukorwa kugira ngo bibe byavurwa ariko nago turahagera ibyo watanga byose ugasanga biranze wenda umuntu yitabye Imana icyo gihe rero bisaba ko baganiriza ababyeyi se cyangwa umuryango ku buryo wenda mu byumva kimwe mukurikije wenda abantu babagana n'uburemere n'ubunini wenda bw'ibyimba muba mubona mukwiriye kubaga ku bwonko murabona abantu bivuza hakiri kare ntago navuga ngo se bivuza hakiri kare se harabatinze ariko ikiza nkuko nagumye mbivuga ni uburyo bwatangiye kwiyongera bwo kubona ibyo bibyimba se cyangwa ubwo burwayi bundi bwafashe mu bwonko n'uburyo wenda mu myaka icumi ishize abantu benshi ntago bari basobanukiwe n'ibintu byo kubaga ubwonko ugasanga wenda biri gukorerwa muri CHUK cyangwa muri Faisal gusa niyo scanner cyangwa ni MRI n'imwe kuri miliyoni izo zose ni ukuvuga ngo hari abantu benshi bacagaho bakarinda barwara bakaremba bakarinda bitaba Imana umuntu atarigeze amenya icyo arwaye nubwo wenda bimwe mu bibyimba nk'uko mwabitubwiye bitaramenyekana igishobora kuba cyabitera muri rusange nk'umuntu udukurikiye muri menya wirinde muri kano kanya haba hari uburyo buke bushoboka umuntu ashobora kuba yakwirinda kugira ibibyimba mu mutwe cyangwa akaba yanarinda umwana we kuba yagira ibibyimba byo mu mutwe ntabwo uko cyagufata niko cyamfata nubwo nanjye mbivura mfite umwarimu wamaze imyaka myinshi ari byo abaga nibyo byamwishe kugira ngo mubwire ko nahatemere nagize gute umuntu uwo ari we wese cyagufata waba uri umukire uri umukene se uri umwana ari umuntu mukuru gishobora kugufata igihe utiteguye igihe icyo ari cyo cyose gusa icyangombwa ni bya bimenyetso tugusubira kuri bya bimenyetso nubona umuntu yarahindutse ubona yahindutse mu myitwarire mu buryo budasanzwe ibibazo byo kureba cyane nkuko nabivuze umuti w'amaso uroroha cyane kunze kuba mu bimenyetso bya mbere ibyo bibazo byo kugagara nk'urwaye igicuri cyane cyane bije umuntu yarakuze bitari byawe n'ibyatanye umuntu ari mutoya biba bivuga ngo hari ikintu kiri mu bwonko ukabona wenda ari n'abana cyangwa paralizi yizanye gutyo cyangwa se abana ukabona ntagenda neza ibyo nibyo bimenyetso n'uwo mutwe udakira utavurwa n'imiti isanzwe kuruka nta kintu wari uvuga ati ukabyuka ukaruka gutyo gusa mbese ibyo nibyo bimenyetso by'ingenzi ariko malaria hari byinshi bishobora kuducaho bitarageza kuri ibyo bimenyetso kuko nkuko nabikubwiye ibyo bimenyetso bijya kuza ariko ya pression yatangiye kwiyongera ibyinshi muri byo ikiza nuko hari byinshi bitera epilepsi cyangwa se kugagara nubwo byaba bikiri bitoye so mbe nibyo ngibyo wenda biduha amahirwe yo kuba twabimenya hakiri kare cyangwa se iyo mitwe ikindi kiza nuko abantu muri rusange basigaye bipimisha abantu bose bashaka guca muri scanner ariko icyo nabakangurira ni uko guca muri scanner nkuko nakubwiye hari ibindi bintu bigaragara bitavuze ko muri rusange ibyo bintu birwaye usanga abantu nyine bahangayitse ngo babonye akantu mu bwonko nabo nabo turabagira umuntu araza ukamuhumuriza ukabireba neza ukamubwira ati bibaho ko kubera ko amafoto yariyongereye ushobora gufotora ukabona akantu gatoya umuntu ashobora gukurikirana atarinze kukabaga se cyangwa bitavuze ngo ni kanseri dusoza rero hari birashoboka ko hari udukurikiye agahita avuga ati ko nsigaye nibagirwa ko ndwara umutwe ko nsigaye mbona ibikezikezi bitewe nyine n'ibimenyetso byose twavuze hano ugasanga wenda ahangayitse cyane cyangwa se ugasanga hari usanzwe afite ibyo bimenyetso ariko ntabwo wenda yigeze atekereza icyo kintu nk'uko mwabivugaga hari igihe ushobora gukomeza wumva cyane cyane nk'umutwe ukanywa paracetamol ukanywa utunini twose twakagufasha ariko ntitugufashe tugendeye muri ibyo byose muratanga inama ki bo inama ni ukwivuza nk'ibisanzwe ni nk'uko wakora check up se cyangwa wajya kureba muganga cyane cyane iyo utangiye kugira utwo tumenyetso nanone ntibivuze ko ugomba guhita uza i Kigali ngo uje kureba Claire abaganga abenshi abo duforoma bazi nko kudetekta ibyo bintu hakiri kare
consultation aba hari ukuntu ureba umurwayi ukamwexamina neza ukaba wareba hanze ya bya bimenyetso akubwira ese hari ibindi bimenyetso afite ku mubiri bishobora kuganisha ko watekereza ko hari kintu afite icyo gihe umusabira iyo scanner se cyangwa iyo radio ukabireba wasanga ari bizima ukamuhumuniza kuko nabwo kubera ko amafoto yiyongereye tugira abo bantu benshi bagira icyo kintu nakita anxiety nko guhora bahangayitse buti iyo mutwe nandiye buki ugasanga ibyabaye ubwo icyorezo ari byo byabaye niba nabyumvise neza bishobora kuba uruhererekane mu muryango rimwe na rimwe bike cyane bigenda mu muryango ariko mbe nibyo ngibyo kuko iyo ubibonye uhita ubundi ufite inshingano zo kushaka abavandimwe se cyangwa ababyeyi nabo ukaba wabakorera iyo diagnosis. Dr. turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Mwakoze. Yego. Ngizo rero inama tugirwa na Dr. Claire Karekezi akaba ari umuhanga mu kubaga ubwonko. Ati ni byiza yuko wivuza hakiri kare ariko nanone ntabwo bikwiriye yuko wahora uhangayitse ahugegera abaganga bakuvure twumvise ko hari ibibyimba bishobora kubagwa ku bwonko umuntu agakira kandi bya burundu kandi twumvise yuko gutinda kwivuza byongera ibyago byo kuba watinda gukira cyangwa se bikaba byatuma udakira twumvise ibimenyetso bitandukanye kandi ikindi nanone mu byo twaganiriye na muganga yagize ati kuba hari utubyimba ujye ubona ku mutwe wawe aho inyuma aho ushobora kubona ntabwo buri gihe bivuze yuko ushobora kuba ufite ibyimba mu mutwe noneho kimwe nuko nanone ngo hari ibibyimba byangiza igufa ku buryo ikibyimba cyo mu mutwe ushobora kubona ibimenyetso byacyo inyuma ku mutwe byose bihuriza mu ijambo rimwe ryo kwisuzumisha ikintu cya mbere n'amakuru icya kabiri nicyo yakoresha twumvise ibimenyetso bishobora kuba byakwereka ko ushobora kuba ufite ibibyimba mu mutwe cyangwa se ufite ibindi bimenyetso ihutire kujya kwisuzumisha nk'uko muganga yabivuze ivuze hakiri kare utaratangira kwibagirwa utaratangira guhora ku ngoma ikubita mu mutwe utaratangira gutakaza ubushobozi bwo kureba ivuze hakiri kare dushimiye cyane Rwanda Military Hospital tunashimira by'umwihariko aba hano muri Muhabura nawe tugushimira twabanye muri iki kiganiro mwari kumwe nanjye Ingabire JD Bibio nafatanije na mugenzi wanjye James Kakwerere.